Yes, ni inkuru igezweho iri kuvugwa muri politike, umutekano ndetse na diplomasi. Aka kanya rero ni inkuru yihutirwa cyane yemeza neza ko abaturage b'abakongomani babarizwa ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Tshisekedi ashobora kuza kubasemera akaza gutuma Donald J. Trump utegeka igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aza kubafatira imyanzuro ikomeye, imyanzuro ishobora no kuza gutuma bamwe muri bo bisanga bamaze kugenda bataha. Ibi bigenze bite? Ndabigusobanurira, turabifite muri izi nkuru ndetse ndakubwira uko Tshisekedi amagambo yakomeje kuvuga akomeje gutuma bifatwa nkaho abaturage b'abakongomani bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abenshi bahari mu buryo bumeze nkaho ari ukwigaragambya, ndetse abenshi asa naho ari kubashyirishamo cyane. Nyamara uyu mugabo yirengagije ko bamwe muri bo nibura 90% bose baba bashyigikiye icyama cya 23. Nyamara aba basirikare b'igisirikare cya Kongo nabo bamaze kugaragaza neza ko perezida w'igihugu cyabo yamaze kugenda arengera. N'amagambo yatangajwe na Tshisekedi bivugwa neza ko yaje gutuma Donald Trump yibaza ku baturage baherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'abakongomani bashobora koherezwa, ndetse bitewe n'ibibazo bikomeye cyane by'umutekano biri kuri ubutaka bwa Kongo. Tshisekedi akomeje gukora amakosa, ibi ndabyinjiramo nkubwire, ariko kandi sinabura kukubwira ibijyanye n'ibiri kuvugwa. Ibice bya Rubaya nabyo bikomeje guteza ikibazo gikomeye cyane, ibice birimo amabuye y'agaciro menshi cyane yiganjemo ya koruta, akaba hamwe mu hagucukurwa menshi cyane ku isi. Bisa naho Amerika yakomeje kugenda agerageza gusinyana amasezerano na Tshisekedi, ibi byose bikagenda byitambikwa no guhindagurika ndetse ahindura imyumvire Tshisekedi, ndetse ukumva rimwe ashaka gukorana n'Abashinwa banahari kugeza ubu, ndetse ubundi agashaka kuvuga ko azakorana n'Abafaransa, ariko ibi byose bikaza kwicwa nuko ibi bice byose abavuga birimo amabuye y'agaciro mu by'ukuri bikontororwa na AFC 23 ari iri gukorana n'amakompani akomeye cyane, amakampani akomeye cyane y'igihugu cy'Ubushinwa asanzwe acukura ndetse agatunganya ibijyanye n'amabuye y'agaciro. Ubu tuvugana rero Tshisekedi asa naho adafite aho guhagarara, arakira ibyaje byose. Bisa nkaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo yakomeje kugenda imurerega kugeza ubwo ashatse kwitabaza Abafaransa, ibintu bitanashimishije Donald J. Trump utegetse igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari nabyo biri gukomeza kugenda bikururana, bigasa naho Tshisekedi yamaze kwijundikwa n'amahanga, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndanakujyana muri Kivu y'Amajyepfo nkubwire neza ko agace ka Poezero kamaze kwigarurwa na 23 kongeye kugabwamo ibitero bikomeye cyane n'ingabo z'Abarundi na Wazalendo bagerageza kuhamburiza ingabo, nyamara ziza kubibamba zifatikanyije na Twirwaneho Amadubi z'ingabo z'Abanyamurenge. Reka twinjire kuri iyi nkuru duhere ku makuru akomeye cyane ari kuvuga neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kuza kuba yafatira abaturage b'abakongomani bari kuri ubutaka ibihano, mu gihe Tshisekedi yaba akomeje kugenda agerageza kubashyira muri politiki. Nyamara abaturage baramweretse ko batumva na politiki, nyamara benshi bashyigikiye 23. Nibyo koko, ni amakuru yemeza neza ko igisirikare cya 23 cyakomeje kugenda gikora ibishoboka byose kugira ngo gikomeze kugenda gishyiraho uburyo abaturage bo muri ibice baba barinzwe ndetse mu bice bikontororwa nabo, ariko bikaza kugenda bikomeza kwitambikwa na Tshisekedi amaze gushyira izi diru mu banyamahanga nk'uko bigenda bitangazwa. Nivuga abanyamahanga uze kumva ko abaturage batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'abakongomani abangaba Tshisekedi akomeje kugenda agerageza kubasemera cyane, ndetse akomeje kugenda akora ibisa naho ari amakosa karabutaka. Ubu tuvugana igisirikare cya Leta ya Kongo gikomeje gusa naho kirwana no kumvisha Tshisekedi ko atarakwiye gushyiramo abaturage batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwandiko ndetse no mu magambo avuga, kuko asa n'uri kugaragaza neza ko nabo bari included muri iyi ntambara, ibishobora gutuma bamwe baza kwirukanwa kuri ubutaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tshisekedi mu magambo ye akomeje kugenda akoresha, yakomeje kugenda agaragaza neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika umbikiye bamwe mu baturage, bivugwa neza ko ngo bashobora kuba bakorana na 23. Tshisekedi arabiterwa nuko yabonye imyigaragambyo myinshi cyane y'abaturage baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu by'i Burayi nk'Ububiligi n'ahandi, bagiye bagaragaza neza ko badashyigikiye ku buryo na butoya iyi myumvire ya Tshisekedi ndetse n'ibyo ari gukora ku butegetsi bwe, maze biza kurangira aba bose
Tshisekedi abise abambari bama 23 mu rwego rwo kuza kubateranya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibisa nkaho Donald J Trump yarakaye cyane ashobora kuza kubikora nko kwihimura. Bisa naho Tshisekedi n'ubundi we yamaze gushwana na Amerika, kuko benshi barimo baravuga ko uyu mugabo yakomeje kugenda ahindura imvugo, ibyo yerekana ejo akabihindura, agakomeza kugenda agerageza gukorana n'abatavuga rumwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Ibi byose bakemeza neza ko bikomeje kugenda bimugiraho zimwe mu ngaruka bavuga ko ari ingaruka zikomeye cyane. Ubu tuvugana Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Fachibeto, perezida w'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akomeje kwiyamwa n'abaturage bakomeze kuvuga neza ko we batamuzi nka perezida w'igihugu cya Kongo, kuko nta na kimwe yigeze akorera abakongomani uretse kuza akaza kubamunga ndetse abarya imitsi. Ibije gutuma abaturage batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashobora no kuza kongera gukora imyigaragambyo ikomeye cyane, noneho yamagana Tshisekedi ku buryo bweruye nk'uko bongera kugenda babigaragaza. Nta gihe kinini gishize aba baturage bakomeza kugenda bakora imyigaragambyo bagaragaza neza ko batishimiye ubutegetsi bwa Tshisekedi, ndetse ko bakomeje kugenda bakira inkuru mbi zaba ari kwica ndetse n'ibikorwa bibi cyane ari gukorera abavuga ururimi rw'ikinyarwanda, by'umwihariko abaturuka za Masisi na za hariya ibice bitandukanye nyine bya Kivu zombi. Abantu bakemeza neza ko ubu tuvugana Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe yaba ihutiye ishobora kuza kuba yagira ikibazo ikakigirana nabo baturage. Tshisekedi yakomeje gushinja abambari bama 23 ngo nuko bagiye bajya mu myigaragambyo igiye itandukanye. Ibi benshi bavuga neza ko ariko bitaza kugira icyo bihungabanya ku baturage bibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko bamwe bahari nk'impunzi kandi icyo bahunze ntikirarangira. Ni Tshisekedi washakaga kubica ndetse ubateza intambara za hato na hato, ndetse n'abahagiye mu bundi buryo bose babonye ibisa naho ari impapuro zibemerera kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko Tshisekedi akaba akomeje kugenda agerageza kuba yafata isosi yabo nk'uko twabivuga akayimena mw'incici. Ibyo benshi bavuga neza ko Tshisekedi yaba akomeje kugenda agerageza kwitambika inyungu z'umukongomani aho ari hose. Yebaba we, ibintu bisa naho noneho birangiye ku gisirikare cya Kongo FARDC n'ingabo z'u Burundi FDNB. Uribaza ngo bigenze bite? Mu mirwano ikomeye cyane irguze igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse aho bahanganye ku buryo bukomeye cyane n'izi ngabo zatwirwano ndetse n'uyu mutwe wa M23, hongeye kuba igitangaza gikomeye cyane. Benshi banemeza neza ko ari agahinda gakomeye cyane. Ubu tuvugana ibintu bibeze nabi ku ruhande rw'igisirikare cya Leta ya Kongo. Uti bigenze bite? Kandi ubu tuvugana abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagera kuri 65 bamaze kwicwa, ariko siyo nkuru kuko n'ubundi basanzwe bapfa. Ngiye kukubwira igikomeye cyane kimaze kuba muri uru rugamba, maze wumve bibaye ku gisirikare cya Leta ya Kongo n'abarundi. M23 yongeye gukora ibitangaza mu makuru akomeye cyane yavuye mu iperereza. Abasirikare b'iki gisirikare cy'intare za Sarambwe baje kugwa ku ndake bajya aho bindirira naho basohokera, ni ukuvuga imiryango yose y'iyi ndake. Abasirikare b'igisirikare cya M23 bamaze kuyigeraho. Ibyo bakoze ni ibintu biteye agahinda cyane, bisa nkaho nta mbabazi aba basirikare bagifitiye iki gisirikare cya Leta ya Kongo, ndetse n'aba barundi babatera babarasa amakompura n'ibikoresho biremereye cyane binyuze mu butasi, ndetse n'itsinda ridasanzwe ry'abasirikare ba M23 bongeye gukora icyo twakita nka maji neza. This is magic. Ubu tuvugana rero abasirikare b'igisirikare cya Leta ya Kongo bahuye n'uruva gusenya, ndetse aho bari kumwe n'abarundi. Nibyo ngiye kukubwira, wumve iyi operasiyo yo kubasanga mu ndake, bakisanga inzira zose ziva muri indake zihagazeho abasore b'intare za Sarambwe n'imitutu y'imbunda ireba neza mu myobo isohoka muri izi ndake, ku buryo uyisohokamo neza amaso yawe ari kureba mu mututu w'imbunda. Nta kindi wakora ni ugushyira ibikoresho byose wari ufite hasi, ugasohoka ukororinga ugendesha inda, maze ugakoreshwa icyo bashaka.
Ibi bibereye mu bice bibiri gusa hafi na Irundu. Iki ni igice gikomeye cyane abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze iminsi bakubitiramo izi ngabo za twirwaneho, kugeza ubwo M23 ifata umwanzuro ukomeye cyane wo kujya kubatabara. Ubu tuvugana hakomeje kugenda hagaragara igisa naho ari ibitendo bikomeye cyane. Reka wumve uko iyi operasiyo igenze ahitwa Irundu na Gakenke. Ahangaha hose ni ibice byerekeza mu Minembwe, ndetse mu kilometero hafi kimwe gusa hari indake bivugwa neza ko ari y'ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo. Icyo iyi ndake yabafashaga ni ukuba bayirimo mu gihe basumbirijwe, ndetse hatagira abaza kuraswa, ndetse n'abakuru bakuru muri bo bayobora urugamba akaba ariho baba barizwa bacungiwe umutekano, ndetse akaba ari naho biregurupa ndetse bagapanga byinshi cyane, kuko hafi n'izi ndake bahafite ikimeze nka baragisi, ndetse bisa nkaho ari aho abasirikare bahabwa warning ndetse n'ibindi bagiye gukora ku rugamba. Ariko nyuma y'uko abasirikare barenga 60 b'igisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi bavangavanze kubavangura byagoranye, barasuye muri ibi bice, M23 yahise ifata umwanzuro ukomeye cyane wo gukora operasiyo yo kujya kuri iyi ndake neza ihagera hacyuzuyemo abasirikare. Ni indake nini cyane ifite nka metero, benshi bavuga neza ko zirenga 300, atari ko ni metero zitari z'ubujyakuzimu, ni ubutambike. Uko bacukura indake ifite inzira zigera kuri 3 bo gusohokeramo naho kwinjirira mu gihe baba bugarijwe, maze bakaza gukizwa n'amaguru. Ubu tuvugana izi nzira zose intare za Sarambwe zamaze kuzihagararaho, uri gusohoka arimo araraswa, ndetse abandi barimo barashyirwamo amapingu ndetse bakazirikwa amaboko, dore ko atari amapingu asanzwe akoreshwa mu rwego rwo kugira ngo baze kujyanwa mu bice intare za Sarambwe zisa naho zirimo gukontorora. Ubu tuvugana bitewe n'uko hari abari banze gusohoka muri iyi ndake, intare za Sarambwe zigakomeza gutangira gusa naho zishaka kurasa muri iyi ndake kugira ngo abarimo basohoke cyangwa se banayibatengagurireho. Hahise haba igitangaza gikomeye cyane, abari basohotse bo bari bagiye bahabwa amahirwe yo kuzirikwa amaboko bakajyanwa, maze abanze kuva muri iyi ndake nibo bahuye n'uruva gusenya neza kuboherezamo amakompura aremereye cyane. Bisa nkaho nta n'umwe ushobora kuza kuharokoka, maze igisirikare cy'intare za Sarambwe cyongera kugaragaza neza ko cyongeye gusa naho kibohoye Irundu bidasubirwaho, kuko indiri yabarizwagamo aba basirikare yamaze gusenwa. Iyi ni indake nini cyane, bivugwa neza ko M23 byayisabye imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ihatengagure, kuko abari bayirimo nta bushobozi bari bafite bwo guhangana ndetse gusohoka muri iyi minyobo cyangwa se imiryango y'indake, niko twabyita. Byasaga naho utasohoka urasa, ndetse ugomba gusohoka ukororinga, ndetse aho bigera M23 basaba kujya basohoka ikinyuma kugira ngo ataza kugira usohokana imbunda akaba yarasa, bagasohoka bagendesha inda muri izi ndake. Aba rero nibo bahuye n'amahirwe bemererwa kuba bazirikwa bakajyanwa mu bice nubwo hataramenyekana icyo bari bukoreshwe, maze abanze gusohoka nibo basohowemo n'amasasu, ndetse abenshi muri bo nibo bahise bagwa muri ibi bice. Agahinda gakomeye cyane noneho ku ngabo z'abarundi n'ingabo za leta ya Kongo. Iyi ndake bacukuye bibagoye ndetse bibatwara igihe kinini cyane, bumvaga neza ko ari iri kubatabara, ariko birangiye bibaye imfabusa. Niki kiri gutuma M23 mu by'ukuri irimo irakoresha izi mbaraga nakita ko ari imbaraga z'umurengera, imbaraga zidasanzwe. Abasirikare benshi cyane b'iki gisirikare cya M23 ndetse na twirwaneho bakomeje gukoresha ubwenge kurusha ikindi kintu cyose kugira ngo babashe kugenda bahagarika. Abasirikare benshi cyane bakomeje kugenda bagaragaza ibisa naho ari bidasanzwe ku mirongo y'imbere ku rugamba, kugeza ubwo ubu tuvugana igisirikare cya Wazalendo cyo cyatinye bitewe n'ibyo bari gukorera izi ngabo zisa naho zifite experience ndetse n'amasomo atandukanye y'urugamba. Ubu tuvugana Wazalendo zo kongera kuzibona ku mirongo y'imbere ku rugamba bisa naho ari ibitangaza.
Yes, nibyo ibintu birakomeye. Ni umwanya nanone ngiye kukubwira byinshi cyane mu bigezweho by'umwihariko biri kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aka kanya amakuru atugeraho haremeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyamaze kwisanga mu bibazo bikomeye cyane. Amakuru aragaragaza neza ko abacancuro baje gutanga umusada kuri iki gisirikare. Aba ni abasirikare biganjemo abaturutse mu gihugu cya Rumaniya nubwo atari bonyine. Ubusanzwe kuri ubutaka bwa leta ya Kongo harabarizwa ingabo zo mu mitwe igiye itandukanye, ariko tugiye kwibanda ku bacancuro barimo n'abahuye n'ibibazo kuri ubu ngubu. Bamwe bamaze gucakirwa na M23 bakaba barimo batakambira General Nziramakenga Emmanuel, umugaba mukuru w'izi ngabo za M23 ngo abe yabashyiriramo ikigongwe maze abarekure nabo bataye nk'uko n'abandi bagiye barekurwa, nubwo hari n'abagiye bagwa kuri ubu butaka. Ubu tuvugana harabarizwa abacancuro bo mu itsinda rikomeye cyane ry'umunyamerika witwa Eric Prince. Iri nta rindi ni itsinda bita Black Water. Iri kandi rirazwi cyane no ku isi hose, ritanga abacancuro, ariko bivugwa neza ko Tshisekedi we bagiye kumwohereza bakamwohereza abasaza basa naho batagishoboye kurwana bakaza, akaba ariyo mpamvu bagiye batsindwa. Haravugwa kandi n'irindi tsinda rikomeye cyane ry'Uburusiya. Ni Umurusiya Prigozhin wanitabye Imana mu myaka mike yishize, nawe afite itsinda rikomeye cyane ry'abacancuro nk'uko amakuru abigaragaza. Nabo bivugwa neza ko hari bake bari kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba bose ni abacancuro baje gutanga umusada kuri izi ngabo za leta ya Kongo nk'uko byagiye bigaragara. Ubu rero Abanyarumaniya bo baje nk'abasirikare n'ubundi, ngira ngo murabyibuka uko byagenze ubwo M23 yigaruriraga uyu mujyi wa Goma igacakira abacancuro benshi cyane. Bagaragaye ari benshi koko, dore ko banasabiwe inzira bakanyura mu gihugu cy'u Rwanda berekeza iwabo mu kimwaro cyinshi cyane, ndetse aho byicajwe hasi bagasakwa. Ibintu byakozwe ku mugaragaro ndetse n'ibinyamakuru mpuzamahanga bihari. Ibintu rero bigaragaza neza ko igisirikare cya M23 ku kijyanye n'abacancuro gikomeje kubasereye cyane. Kuri ubu rero hongeye gucakirwa abandi bagera kuri 12, ariko bivugwa neza ko imirwano yabaye yatumye abagera kuri 4 bahita bitaba Imana, hasigara 8 aribo bafashwa ari bazima. Aba bavuze byinshi cyane mu magambo asa naho ateye impuhwe, ariko bisa naho nta mpuhwe bagifitiwe kuko bakoze operasiyo zikomeye cyane bakoresheje amadrone. Ni bamwe mu bagiye bagaba ibitero bya drone ndetse n'izindi ndege, kuko bakorana n'igisirikare cya leta ya Kongo kandi nibo bashinzwe ibijyanye n'ikirere. Ubu aba bakwiye kuryozwa ibyabereye Minembwe na Mikenke, abaturage baraswamo ibibombe n'aya madrone, ariko bano bakavuga neza ko ibyo bakoraga byose babaga babisabwe n'ingabo za leta ya Kongo. Bakuru bivugwa neza ko leta ya Tshisekedi n'ubundi wari umugambi mubisha wo kurimbura Abanyamurenge. Ibi rero biraza kugenda bigaragaza byinshi cyane mu kuri kutigeze kumenyekana. Aba bacancuro barimo baravuga byinshi cyane mu bijyanye n'imikorere ndetse n'imikoranire yabo n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Bagasobanura kandi ko na leta y'u Burundi bakorana umunsi ku munsi, ko binjiriye kuri Ndadaye International Airport, ikibuga cy'indege giherereye hariya mu mujyi wa Bujumbura, ndetse ko ari naho bagombaga kuzanyura bataha mu gihe amasezerano bari bafitanye na Tshisekedi yabarangiye. Ariko ubu tuvugana ibyabo bisa naho byamaze kurangira, kuko benshi bemeza neza ko M23 isa naho nta gahunda yo kubarekurana nto ifite, ndetse no kubitekereza ari ikibazo gikomeye cyane, kuko bisa nk'aho iki gisirikare cya M23 aho bigeze cyamaze kuba kibaseriye ndetse cyashaririye cyane. Noneho ku kijyanye n'abacancuro ho ni ibintu bisa naho byagizwe seriye. Ubu tuvugana rero aba bacancuro bamaze gucakirwa, ahubwo icyo kubakoresha nicyo gikwiye kumenyekana, kuko bisa nk'aho M23 yo ubu nta gahunda yo kuba yabarekura na ntoya ifite, ndetse nta mpamvu n'imwe igaragaza icyaza gutuma General Nziramakenga Emmanuel arekura aba basirikare. Uko byagenda kose amakuru aragaragaza neza ko bagomba kuza kuba bashyirwa ahandi imbohe z'intambara ziri, kandi bo bagashyira mu mwihariko, kuko bagomba kugira byinshi cyane basobanura.
makuru aragaragaza neza ko aba bacancuro kugira ngo baze gufatirwa kuri uru rugamba ibi byose biri guterwa nuko igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho cyamaze gucika intege ndetse cyamaze kuba nkaho kitagishoboye guhangana muri iyi minsi, ibiri kugira ingaruka ku basirikare benshi cyane nk'uko byagiye bigaragara. Abawazarendo bashyirwaga imbere kugira ngo baze kumera nk'aho babaye ibitambo, nabo bamaze kuvumbura iri banga, ntabwo bagishaka kugaragara, ndetse iyo bumvishe bisa naho bikomeye bahita bakizwa n'amaguru. Aba bacancuro kugeza ubwo baje kugerwaho, ndetse dore ko bo n'ibice byo guhungiramo kuri ubutaka basa naho batabizi, ni ukwisanga baguye mu maboko ya M23. Nta kindi cyo gukora ndetse no kubaza ubwo birumvikana na M23 yagombaga kubata muri yombi, cyane ko bisa nkaho byari byayisabye imbaraga zikomeye cyane. Ubu tuvugana rero hategerejwe igisa naho ari statement ikomeye iza gusorwa na M23, ariko ubu leta ya Kinshasa yo yamaze gusya ubwoba, iribaza uko amabanga n'imikorere yabo yose imaze kugenda ijya hanze. Bari kugenda batangira uburyo bushya nabwo bugoye, abasirikare babo batarumva imikorere. Ubu tuvugana rero ntago byoroshye, abacancuro bacakiwe, ari nako ibintu bikomeza kugenda biba bibi cyane. Ubu harumvikana ibiturika biremereye mu bice byerekeza mu mujyi wa Baraka. Bamwe bakavuga neza ko M23 ifite gahunda yo kwigarurira uyu mujyi, ariko nanone bamwe bakagenda baca amarenga ko uyu mujyi M23 yawigarurira yagira hagomba kubamo ikimeze nk'ari ukubanza kwirukana ku buryo bukomeye cyane, ikoresheje amakuru y'ubutasi gakora operation ku ba FDLR babarizwa muri ibice, dore ko bivugwa neza ko abahari batari bakeya. Amakuru agaragaza neza ko ndetse izi operation M23 yatangiye kugenda yirukana bamwe mu basirikare bivugwa neza ko bakomakomeye b'igisirikare cya leta ya Kongo bari muri ibi birindiro. Byumvikana neza ko ababacungiraga umutekano harimo n'izo FDLR nabo batangiye kugenda abashwiragira. Ingabo z'u Burundi zo mu bice bitandukanye ziracyakukuza ngo zirebe ko iminsi yakicuma, ariko bisa naho bigoye muri rusange, kuko ubu tuvugana harasohoka imibare myinshi cyane y'ingabo z'abarundi bakomeje kugenda abagwa kuri uru rugamba. Namakuru agezweho none yihutirwa, namakuru kandi ari kuvugwa ku butaka bwa Kongo, Burundi, u Rwanda ndetse n'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. Namakuru atugeraho none yemeza neza ko igisirikare cy'u Burundi FDNB kirimo kiratarabaza kiboroga cyane. Abasirikare bamwe na bamwe bo mu Burundi baravuga neza ko bamaze kwinjirirwa, ndetse harimo abasirikare mu gisirikare cy'u Burundi bari gukorana bya hafi n'uyu muriko wa M23 barizwa ku butaka bwa Kongo. Uribaza ngo impamvu y'ibi ni iyihe? Namakuru agaragaza neza ko kuva igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyasaba umusada mu Burundi, maze abasirikare b'u Burundi sukuza kuri ubutaka bwa Kongo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo, Antoine Felix Tshisekedi yakira benshi cyane boherejwe na General Neva utegetse igihugu cy'u Burundi, ibyaje kubabaza M23 cyane. Kugeza ubu amakuru aremeza neza ko u Burundi bwamaze kwikanga bamwe mu basirikare, ndetse n'ubutasi bukomeye cyane bwa M23 bwamaze kubageramo. Igitega ahangaha ndetse n'Ibujumbura biravugwa neza ko ikikangari cyose mu bambaye civile bari kugaragara muri uyu mujyi, by'umwihariko Bujumbura ndetse na Gitega. Ahangaha muri iyi mijyi yombi haragaragara ngo abasore bikekwa neza ko bashobora kuba bakorana na M23, ariko kandi bakaba bafite ibyangombwa bemerera kuba bari ku butaka bw'u Burundi. Biravugwa neza ko ubutasi bw'igisirikare cy'u Burundi bwamaze kugenda butanga amakuru ku nzego zibishinzwe ko hamaze kwinjira abasirikare ba M23 bari kuri ubutaka bw'u Burundi, ngo kandi benshi cyane nk'uko amakuru ari kugenda abisobanura. Ni ikikango gikomeye cyane, pressure irazamuka kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi, kugeza kuri ubu nawe bamaze kugenda ashyirwaho igitutu. Ibi ndaje mbigarukeho mbigusobanurire. Nanone ndakubwira ikijyanye n'urugamba aho rugeze kugeza ubu. Leta ya Kongo, leta ya Kinshasa nyine ikomeje kugenda ikora ibishoboka byose ngo yongere kuba yagaba ibitero mu bice bitandukanye, ariko imbaraga zo ntazo nubwo umutima ubishaka. Ikiri gutuma abasirikare benshi ba leta ya Kongo basa naho bananiwe kurwana uru rugamba. Ibi ndabikubwira, ndetse urumva n'igitutu gikomeye cyane amahanga yamaze gushyira kuri perezida w'iki gihugu cya
cya Kongo Tshisekedi bitewe n'ibyaha bikomeye by'intambara akomeje kugenda ashinjwa. N'amakuru asobanura byinshi cyane muri Kivu y'Amajyepfo turikozeho tukubwira inkuru zihari zigezweho ubu tuvugana. Reka nkubwire ibijyanye n'ubutasi ndetse n'abasirikare ba 23 bamaze kwinjira ku butaka bw'u Burundi ndetse ngo bariyo mu ibanga rikomeye cyane mu rwego rw'ubutasi ndetse no kuba bakomeza kugenda bagenda runoniza ingabo z'u Burundi. Ni mu gihe 23 mu bihe bitandukanye yagiye yiyama perezida w'igihugu cy'u Burundi bamubwira neza ko ibitero ari kubagabaho ari ibitero bitazamugwa neza, ndetse abarundi bagakomeza kuvuga neza ko ibi perezida wabo ari gukora bisa no kubakururira umuriro, kuko izi ngabo za 23 nta na rimwe zigeze zifata iya mbere ngo zibe zafata n'igisasu na kimwe ngo bakirase ku butaka bw'u Burundi. 23 yagerageje kubaha imipaka ndetse n'ubusugire bw'igihugu, ariko ingabo za leta ya Kongo ntabwo zigeze zibanira, zakomeje kuyigabaho ibitero mu bihe bitandukanye, ndetse ibitero byinshi cyane bigiye bitandukanye binakoresheje imbaraga. Aha kandi ku butaka bw'u Burundi niho hagiye hava ibikoresho Tshisekedi yabaga ku Kinshasa ndetse n'ibindi akuye ku isoko, by'umwihariko ibiturutse mu Bubiligi byose byashikiraga kuri iki kibuga cy'indege cya Bujumbura, ikibuga cy'indege gikuru mpuzamahanga cyitiriwe Melchior Ndadaye. Ubwo rero aha hose haturukaga ibi bitwaro bikazanwa n'ingabo z'u Burundi nyine bije guhangana na 23. Ibi rero benshi bavuga neza ko ari byo byarakaje intare za Sarambwe kuri ubu zikaba zisa naho zamaze kurya karungu bidasubirwaho. Benshi mu barwanyi b'uyu mutwe wa 23 ngo bamaze kwinjira ku buryo bukomeye cyane mu ibanga rikomeye cyane. Intwaro zo ntazo ni ugutata amakuru, bamwe ngo bashobora kuba bafite na tumwe mu dukoresho dukoreshwa mu buryo butandukanye rw'ikoranabuhanga, ndetse aho bivugwa neza ko n'intwaro hari abafite imbunda ntoya ariko batari kugendagenda bazigendana bitewe n'aho bacumbitse. Ibintu benshi bamaze kuvuga neza ko ikibanza aricyo gitutu benshi babwiraga perezida w'igihugu cy'u Burundi mbere yo kohereza aba basirikare ku butaka bwa Kongo, bamubwiye neza ko bizamugaruka. Intare za Sarambwe zishobora kuba zamaze kugera hafi ye neza. N'amakuru ari kugenda avugwa neza ko 23 ubutasi bwayo bufite imbaraga z'umurengera ndetse bikomeje kugenda bigora leta y'u Burundi. Ubutasi bw'u Burundi buratanga amakuru asa n'atuzuye atagira icyo yafasha ababishinzwe kugira ngo babe baburizamo kuba 23 yamaze kugenda icengera, ariko nanone abareba kure bavuga neza ko 23 ishobora kuba ifite bamwe mu ngabo z'u Burundi baganira ndetse banakorana bose. Umugambi ari ukubirindura uyu perezida w'igihugu cy'u Burundi wigize akarakaye nk'uko 23 yo ibivuga, ndetse ikavuga neza ko yagiye ayigabaho ibitero bitandukanye. Nanone hakomeje kugenda havugwa umwuka mubi i Kinshasa. Biravugwa neza ko bamwe mu nzego za gisirikare ndetse n'abaminisitiri batari guhuriza ku kibazo. Tshisekedi akomeje kuzenguruka amahanga asa n'asaba ibikoresho byo kurwana urugamba benshi bavuga neza ko rwamunaniye ndetse yarutsinzwe mu mpande zose, yaba politiki ndetse na diplomasi, bigahumira ku marari. Rero bamwe batangiye kuvuga neza ko Tshisekedi asa naho ibyo kurwana atakibifite ku mutima, ahubwo ari gutekereza uburyo bushya ashobora kuva kuri ubu butaka bwa Kongo nk'uko bamwe babivuga, dore ko anifitiye ubwenegihugu bw'igihugu cy'u Bubiligi. Tshisekedi kandi akomeje kugerageza kuburizamo ibijyanye n'amatora, kuko avuga neza ko nta matora ashobora kuba mu gihe ku butaka bwe hari kubera imirwano. Nyamara yirengagiza ko n'igihe yiyamamarizaga gutorwa agashyirwa kuri uyu mwanya, imirwano n'ubundi yari isanzwe iba mu bice bitandukanye, aho 23 yari mu nkundura zikomeye cyane zo kugaruka mu mujyi wa Goma. Ubu rero bisa nkaho bikomeje kugenda abimugora. Amahanga yatangiye kuba nkaho amutera uw'inyuma, bisa nkaho abo yaririraga bose nta n'umwe uri kubumva. Leta zunze ubumwe za Amerika isa n'iyamaze kumwereka neza ko ari we wishe amasezerano Washington, byakubitaniraho na 23 nayo ikomeje kutamworohera, bigateza igitutu gikomeye cyane i Kinshasa. Bamwe mu basirikare bakomakomeye b'igisirikare cya leta ya Kongo, amakuru avuga neza ko nabo imyanzuro Tshisekedi ari gufata batari kuyihurizaho, ndetse bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane muri iyi guverinoma ye. Amakuru aravuga neza ko Tshisekedi kugeza kuri ubu ngubu igisa nkaho ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyamuteye umugongo. Ibi kandi benshi bemeza neza ko kwikubitiro byatewe n'uko Amerika nayo yari ifite urugamba rutoroshye iri guhanganamo na Irani, bikaza kurangira yirengagije Tshisekedi.
Ndagusuhuje nguhaye n'ikaze ni inkuru zigezweho aka kanya ndakubwira inkuru zihutirwa cyane ziri kuvugwa mu mutekano politiki ndetse na diplomasi. Aka kanya ibintu byakomeye bisa naho bibaye bishya cyane ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inkuru zitugeraho zemeza neza ko igisirikare cya M23 Alliance Fleuve Congo cyamaze kwibikaho ibikoresho biremereye cyane by'urugamba, ariko nanone icyo benshi bamaze gutindaho nuko bamaze kwemeza neza ko ibikoresho byanyuze ku kibuga cy'indege cya Goma ndetse hariya muri Kivu y'Amajyepfo nyine, aho bivugwa neza ko ibikoresho mu kugurwa hatanzwemo akayabo Joseph Kabila kuri ubu wajoyininze icyama cya AFC M23 ndetse bikaba byamaze kuba komprime ko muri izi ntwara afitemo akaboko gakomeye cyane ndetse mu butunzi butabarika bw'uyu mugabo yatangiye gusa naho yinvestinga mu bijyanye no kugarura amahoro ndetse no kuba bahangana n'igisirikare cya leta ya Kongo. Ibi kuba igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyaramushyiriyeho sanctions, ibihano bisa naho ntacyo byigeze bimubwira. Ibintu birakomeye cyane, ndaje nkubwire intwaro, ibitanka biremereye cyane n'ibindi bikoresho by'intambara M23 imaze gupakurura aka kanya. Benshi baribaza ko bishobora kuza kuba bikora difference ikomeye cyane hafi kwerekeza i Kinshasa nk'uko byamaze kugaragara. Benshi bemeza neza ko Joseph Kabila ngo yabijemo. Ubu tuvugana M23 yongereye intwaro mu zindi bivugwa neza ko gifite mu bubiko ziganjemo izo yambuye ihuriro ry'abasirikare bari mu mujyi wa Goma ubwo M23 yawubamburaga. Habarizwaga ingabo zigera kuri coalition y'ingabo zirimo ibihugu bigera kuri 5 n'indi mitwe itandukanye y'abacancuro. Aba bose ibikoresho byabo uretse bike bahawe bakabicyura, hari ibindi byafatiriwe. Ndabikubwira neza cyane ko M23 yamaze gukora advanced mu buryo bwa stock y'intwaro ku buryo buteye ubwoba. Ndakubwira nanone mu makuru avuga ko ku butaka bw'u Burundi hakomeje kubera ibimeze nk'aho ari ibitendo bikomeye cyane. Igisirikare cy'u Burundi FDNB cyamaze gushyiraho measures zisa naho zigiye kugonga perezida w'igihugu n'ubwo asa naho atabyemeraga. Abasirikare bagiye kujya boherezwa ku butaka bw'u Burundi bisa nkaho bagomba kujya babanza gusobanura ndetse bagasobanurirwa icyo bagiye gukora ndetse ntibize gushyirwaho umukono ngo byemezwe na perezida w'igihugu cy'u Burundi gusa, ndetse na bamwe bo mu nzego za gisirikare nk'umugaba mukuru w'ingabo, minisitiri w'ingabo n'abandi bajenerali bakomeye cyane bitewe n'amadepartement n'amayuniti babarizwamo bagomba kujya bagira uruhare mu kohereza aba basirikare mu gihe babyanga bikaza kuba bidakunda. Ibi rero byatumye perezida w'iki gihugu asa naho yitwara nkaho bari kumwaka bumwe mu bubasha. Ibi ndabikubwira cyane urasobanukirwa ibijyanye n'umubare w'abasirikare bari kuza ku butaka bwa Kongo uko bigiye kuba bishya ku butaka bw'u Burundi. Nibyo koko ni inkuru zigezweho minembwe ndazikubwira, ariko reka mbanze nkubwire izi nkuru zigezweho nonaha. Ni inkuru zemeza ibijyanye n'uko umutwe wa AFC M23 wamaze gushyiraho ingamba twakita ingamba zikomeye cyane z'ubwirinzi, ariko kandi inongera ibijyanye n'ibikoresho karahabutaka mu bijyanye n'urugamba, aho benshi bemeza neza ko M23 igomba kwadivansiga katikati Kinshasa nk'uko byatangajwe n'umugaba mukuru w'izi ngabo General Sultani Makenga, ndetse akabyemeza inshuro irenze imwe mu ruhame, avuga neza ko gahunda bafite ari ugukuraho leta y'abaginga ndetse bamaze kwidekarara nk'aho ari leta. M23 ikaba yaramaze gushyiriraho n'abasirikare bayo umushahara ndetse bisa nk'aho ibintu byahinduye isura, igisirikare cyabaye professional, ibintu bidasubirwaho. Ubu tuvugana rero benshi mu basirikare b'igisirikare cya AFC M23 bongeye gushimishwa nuko bongeye kubona andi maboko akomeye cyane mu ntwaro. Bivugwa neza ko zamaze kugurwa ndetse intwaro zamaze kugezwa ku kibuga cy'imirwano, aho benshi bemeza neza ko iki gisirikare cya M23 cyazanye intwaro ndetse benshi bazibonye ku kibuga cy'indege cya Goma, ariko ntibaremeza uko zaje ndetse niba ari amakajugujugu angahe yazizanye. Ibi byose nibyo tugitohoza, gusa abenshi bavuga neza ko intwaro bazibonye ziri kwegerezwa ahabitse izindi ndetse zimwe zisohoka mu kibuga
hajya zijya ahari stoke ububiko bukomeye cyane bw'igisirikare cya M23. Baravuga neza ko ari intwaro ziganjemo ibitanka by'intambara ndetse biremereye cyane, amasasu, amadrones n'ibindi bikoresho bya gisirikare bikomeye cyane bikoresha abasirikare bakenera, birimo amabote ndetse n'ibindi n'amakote na night vision. Ibi bikoresho bakoresha bagenda nijoro. Ibi byose M23 yaje gupakurura. Benshi bemeza neza ko ari ikikango gikomeye cyane kuri leta ya Kinshasa. Ubu tuvugana bamaze kuvuga neza ko iki gisirikare cya M23 uyu Joseph Kabila wamaze kukimeneramo stoke nini cyane, nyuma y'uko uyu mugabo yamaze kujoyininga ndetse akaba yibereye i Goma. Benshi bakaba bemeza neza ko uyu mugabo wategetse igihugu cya Kongo igihe kinini cyane ndetse Tshisekedi akaza kumusimbura, asa naho afite gahunda zikomeye cyane atitaye ku bihano yafatiwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Bisa nkaho nta nicyo bimubwiye, yakomeje kugenda agaragaza neza ko afite umuhate wo kugaragaza uruhare rwe mu kugarura amahoro ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana M23 yakomeje kugenda igaragaza urwego rudasanzwe mu bijyanye no kuba iri kwiyubaka. Benshi bemeza neza ko leta y'abaginga nk'uko Generali Sultan Makenga yagiye abivuga ishobora kuba agahuru kayo katangiye gushya neza bitewe n'uko M23 yamaze kwa upgradinga ibikoresho ndetse yazanye ibindi bishya. Ibintu ntago byoroshye ku butaka bw'u Burundi. Ibijyanye no kohereza abasirikare ku butaka bwa Kongo byo bikomeje guteza intugunda ndetse no kurebana y'ingwe muri iki gisirikare. Benshi baremeza neza ko abasirikare benshi cyane b'igisirikare cy'u Burundi boherezwaga ku butaka bwa Kongo bisa naho bigizwemo uruhare na perezida, gusa bisa nkaho byasubiyemo aba basirikare barajya baza kuri ubu butaka ariko habanje gusinywa ndetse bikemezwa kugeza ku babarizwa muri unity yabo ndetse n'abapartuni komanda bose. Ni ukuvuga ngo umusirikare wese uzajya yoherezwa ku butaka bwa Kongo abamukuriye nibura bagera ku nzego 3 bazajya babanze kubisinyira. Bitandukanye nuko byari bimeze, perezida w'iki gihugu afata abashaka ndetse agahitamo batayo ihitamo abasirikare umubare bitewe n'ushakwa ku rugamba bakaza kuri ubutaka bwa Kongo. Ibi rero biraza kugenda byerekana urundi rwego ibintu byamaze kujyaho ku butaka bw'u Burundi. Yes, nibyo ndagusuhuje ariko nguhereje n'ikaze n'amakuru yihutirwa cyane, nta makuru atugera haturuka ku mboni zacu ziherereye ahangaha mu bice bitandukanye biri kuberamo imirwano. Ubu tuvugana twamaje gushinga mikoro ndetse tugiye kukubwira byinshi cyane mu bigezweho aka kanya. Namarira n'agahinda mu gihe bamwe barimo barira abandi barimo baseka. Ubu tuvugana mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Ubu tuvugana namarira n'agahinda ariko tugeze ku gisoda cy'u Burundi ho birenze ukwemera. Uribaza ngo ni iki kibaye? Ni drone bivugwa neza ko ariyo mu bwoko bwa kamikazi. Izi ni drone z'ubwiyahuzi zizirikwaho ibisasu maze zagira aho zigomba kubirekurira zikabirekura maze bigasandarana n'izi drone maze dore ko zinakoreshwa rimwe. Ibi nibyo bibaye ku ngabo z'u Burundi. N'umurongo muremure w'ingabo z'u Burundi bivugwa neza ko zari zisoje amasomo ya gisirikare ndetse na training zikakaye cyane zo kwerekeza ku butaka bwa leta ya Kongo mu mirwano, aho bari kujya gufasha igisirikare cya leta ya Kongo guhangana na M23 nk'uko amakuru abigaragaza. Bigenze bite ko babaye nk'abakubiswe n'inkuba bagisohoka mu ishyamba rya Kibira ahaberaga imyitozo ikakaye, by'imwihariko imyitozo yiganjemo iya gikomando. Ubu tuvugana rero ni inkuru nkuzaniye na operasiyo ndayifite hano neza uko byagenze, uko igisirikare cya leta ya Kongo cyatunguwe. Gusa benshi babyitirira M23 bati niyo yari yamenye amakuru ko igisirikare cya leta y'u Burundi kiza kuba gisohora abasirikare bamaze iminsi muri kampu ndetse banakora imyitozo ikomeye yo kwerekeza mbere yo kwerekeza ku rugamba ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo nyine aho bari gufatikanya. Amakuru aravuga neza ko M23 bitazwi neza niba ariyo yakoze ibi, niba ari Red Tabara ifite izi drones cyangwa se niba ari bamwe mu basirikare b'igisirikare cy'u Burundi bakomeje kugenda barwanya neva baba babikoze. Nabyo birashoboka nk'uko byatangajwe. Ibi byose ndabikubwira, gusa igihari nuko ingabo z'u Burundi zimaze kurashwaho na drone
ariko kandi drone bihita byitirirwamo 23 gusa nta na kimwe cyemeza ko ariyo, nayo ntirayemeza ko hari igitero yagabye. Gusa igihari nuko ingabo z'u Burundi zapfuye. Ndakubwira uko iyo operation yagenze, wowe uriyumvira uko byagenze maze usobanukirwa waba wakoze iyi operation imaze kuzengereza ku buryo bukomeye cyane ingabo z'u Burundi. Ni iki kiri kuba ku ngabo z'u Burundi? Mu by'ukuri amakuru y'izi ngabo kuki ari kujya hanze bigakomeza kugenda bizigiraho ingaruka? Ibi ndabikubwira, ariko ndanakujyana ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ndakubwira neza ko za Karehe ubu tuvugana na 23 yamaze kugenda igota ibice bimwe by'ingenzi. Imihanda imwe ikoreshwa n'igisirikare cya leta ya Kongo yamaze kuba bloke ubu tuvugana, zimwe mu nzira zafunzwe. 23 isa naho yatangiye kongera kubabariza izi ngabo za leta ya Kongo mu ruziga kugira ngo zize gucika intege, itangire kuzisheringaho. Ubu mu mujyi wa Baraka se ibyahabaye waba wamaze kubimenya ko ubu tuvugana nkuzaniye inkuru zigera kuri 2 ziri kuvugwa muri uyu mujyi. Ibintu birakomeye cyane. Ikitwa Wazalendo kiri kwicuza ibyaha neza. Ni ibintu bikomeye cyane. Reka nkwinjirize kuri iyi nkuru maze nkwibwirire byinshi cyane bigezweho. Reka duhere ahangaha ku butaka bw'u Burundi, ariko ni ibice werekeza ku butaka bwa Kongo. N'abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse bamaze igihe kinini mu gisirikare nyuma y'uko ingabo z'u Burundi zirimo ziratsindirwa ku rugamba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Harabafashe imyanzuro ikomeye ndetse bahita bagirwa inama ko abasirikare b'u Burundi bari koherezwa muri iyi mirwano, ariko hari training zimwe na zimwe batarakora, ndetse bisa naho kuko bamaze igihe kinini cyane batagaragara mu mirwano, igisirikare cyabo gisa naho kinaniwe. Ibi rero byatumye bafata abasirikare benshi cyane babajyana mu myitozo ikakaye yiganjemo iya gikomando niyo kurwanira mu bice bisa naho ari inzitane, amashyamba n'ibibaya, ndetse imyitozo yagombaga kubera mu ishyamba rya Kibira. Iri shyamba rya Kibira ndetse ni ishyamba rinini cyane kuko byagaragaye ko ari ishyamba rikorerwamo byinshi cyane, ariko rikanavugwa ko ribamo umutware ditabara urwanya leta y'u Burundi. Ubu tuvugana abasirikare nyuma yo gusoza imyitozo, amakuru avuga neza ko bagombaga guhita bambuka berekeza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gufasha bagenzi babo bamaze iminsi bagorwa n'urugamba bakorewe umutwaro uremereye cyane. Intare za Sarambwe zirabacucuma, zirabasya, zirabasiribanga umunsi ku munsi. Ibi rero nibyo byari bigiye gukosorwa, ariko nabyo ntibikunze. Amakuru agezweho aremeza neza ko bitakundiye izi ngabo za leta y'u Burundi kuko zahise zigabwaho igitero gikomeye cyane. Bivugwa neza ko cyakozwe na drone yo mu bwoko bwa kamikazi yabashije kubica ubwo bari barimo basohoka muri iri shyamba rya Kibira, ubwo bari bategereje imodoka ziza kubapakira amakamyo ya gisirikare y'u Burundi FDNB yagombaga kuberekeza ku butaka bwa leta ya Kongo, biganjemo abasirikare bamaze iminsi mu myitozo ikakaye. Ubu ntabwo bigikunze ko twongera kumva inkuru z'abasoda b'u Burundi kuko benshi bamaze guhita bagwa muri iyi mirwano. Niba twabyita imirwano, niba twabyita mbushi, niba twabyita umutego baguyemo sinzi, gusa ntabwo habayeho kurasana kundi kuko ni drone yabashije kurekura ikibombe cyabaturikanye. Agahinda gakomeye cyane mu giseda cy'u Burundi FDNB. Ese kuki byabanje kugirwa ibanga amakuru akaza kumenyekana maze bakaza kuvuga ko bishobora kuba byakozwe na 23 kandi nta kimenyetso na kimwe gihari? Ubu tuvugana abakomeretse ni benshi barimo baravurwa, ariko kandi bivugwa neza ko umugambi wo ko abagombaga kwambuka nubwo umubare wagabanutse, abandi basa n'abacitse mw'igikuba, abandi bakomeretse, n'ubundi ngo nta gisibye bagomba kwambuka bakajya gufasha bagenzi babo kuko bamaze kuba bake hakurya ku butaka bwa Kongo. Bisa naho rero byamaze kugenda bibagora cyane. Ubu tuvugana rero ni inkuru zikomeje kugenda zisa naho ziri guturoringa perezida w'igihugu cy'u Burundi, ati uru rugamba zarusigamo ibintu byinshi cyane by'amateka mabi, ndetse nacunga nabi bizatuma atagirirwa icyizere n'abayobozi ndetse n'abaturage b'u Burundi mu matora ari gutegurwa, dore ko bamaze no kumurakarira kuko igisoda cyabo kimaze kugenda gishirira kuri ubu butaka. Reka nkwijyanire ahitwa za Baraka ndetse na za Karimi. Imirwano ho irakomeje, imiripuko ni myinshi. Ubu tuvugana harumvikana ibiturika biremereye. Abarwanyi b'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje kugenda bagerageza kwirwanaho, ariko n'ubundi bikaba iby'ubusa. 23 isa n'iyari y'Amavubi muri ibi bice.
Yes, nibyo byamaze kugaragara, byamaze no kwemezwa kandi umutwe wa M23 nibyo koko poroje yamaze kurangira. Uyu mujyi wa Uvira w'abasore baraza kuwisubiza. N'abayobozi ba M23 biganjemo bakuru ndetse ku ruhembe rw'iburyo bisa naho hari General Nziramakenga Emmanuel, umugaba mukuru w'ingabo za M23 uzwi nka General Sultani Makenga. Abandi bayobozi barimo Bertrand Bisimwa, Corneille Nanga n'abandi benshi cyane bo mu nzego za gisirikare, abasirikare bakuru ndetse n'abakomandazi bakuru ba M23. Aba bose bagaragaye mu buryo buvugwa ko bitari byamenyekanye cyane kuko byagizwe ibanga kwirindwa ko hashobora kuza kubaho igitero cyabagabwaho icyo ari cyo cyose, yaba igikoresheje ikirere ndetse no ku butaka. Aba hagaragaye ifoto yagaragaye ko bari mu bice bivugwa neza ko ari ibice byitegeye umujyi wa Uvira, binavugwa neza ko hashobora kuba hakiri bamwe mu bayobozi ba M23. Uribaza ngo ni iki kigwaga, ndetse abayobozi ba M23 bahuye n'izindi ngabo nyinshi cyane zibacungiye umutekano. Nibyo koko umujyi wa Uvira M23 igiye kuwusubiramo. Nibyo koko wabyumvishe neza, umujyi wa Uvira M23 igiye kuwusubiramo. Ngira ngo benshi barabyibuka cyane mu gihe M23 yari irimo ijya muri uyu mujyi wa Uvira, yari yarafashe ikaza kurekura ibijyanye no kubahiriza ibiganiro by'amahoro, nyamara bikaza kurangira Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Fatibeto, uyu mugabo utegetse igihugu cya leta ya Kongo, afashe umwanzuro wo kwica ibiganiro byose by'amahoro. Bivugwa neza ko yabigiriwemo inama n'inshuti ye magara, uwo yita best friend we, uyu nta wundi ni Son Excellence perezida w'igihugu cy'u Burundi nyene cyubahiro General Evariste Ndayishimiye Elias Neva. Aba bose bivugwa neza ko umugambi wo kwica amasezerano ya Washington, yaba amasezerano y'i Doha, yaba amasezerano yose yagiye ahurirwamo M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo, babigizemo uruhari. Kuri ubu rero na M23 nakwibutsaga ko mu gihe yajyaga gufata uyu mujyi, nanone aba bayobozi ba M23 n'abakamandazi n'abasirikare bakomeye cyane bageze muri ibice by'imisozi yitegeye umujyi wa Uvira. Ni ibice bisa nkaho iyo bifite n'ubundi ufite umujyi wa Uvira, kuko umujyi wa Uvira ubusa naho uri mu kibaya. Iyi misozi yose bayikontorora, aho batera imbunda nini cyane ziganjemo izo mu bwoko bwa BM24 Combat za 12 ndetse n'ibindi bifaru binini cyane byatangira gusheringa abasore bari hepfo mu kibaya, bagahita batangira kwinjira nuko ingabo z'abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bakaza gufata umwanzuro wo kuba bafata utwabo bakirukanka. Ibi rero benshi baremeza neza ko ari byo bishobora kuba bigiye kongera kwisubiramo. Igisoda cy'u Burundi cyongeye kugaragara, nacyo gisa naho gifite ubwoba budasanzwe mu birindiro byacyo, kuko bamaze kumenya inkuru ko M23 abakuru muri yo bamaze kuba bagera hafi na tere, icyerekana neza ko hashobora kuba hagiye kubaho sharing yo ku rwego rwo hejuru. Ubu tuvugana rero ni iki kiri gutuma abasirikare b'igisirikare cya M23 bari gukorana imbaraga zidasanzwe muri iyi minsi, ku buryo bugezaho batangiye no gupangira umujyi wa Uvira, kuko abayobozi bakuru bamaze kuhagera. Ibice byinshi cyane byari kuzabitambika abarundi bamaze kubyirukanwamo, ibindi bice bitandukanye byari kuzakoreshwa nka transportation, uburyo bwa déplacement, imihanda itandukanye, amabariyeri yari yarashyizweho byose intare za Sarambwe zamaje kubikuraho. Abawazarendo bamaze kumeneshwa, benshi bamaze kujya mu mujyi rwagati, aho bari guteganya ko igihe hagira igikoma baza gufata umwanzuro wo kongera guhungira ku butaka bw'u Burundi nk'uko byagenze. Ubu tuvugana rero ni inkuru zigezweho, ibintu birashyushye cyane muri Kivu y'Amajyepfo. M23 iri gucana umuriro, iri gusya itanditse. Mu bigaragara rero iki gisirikare cya leta ya Kongo bisa naho kitagifite ubushobozi bwo guhangana. Benshi bari kwibaza bati, mu gihe urugamba rwabaga rugeze hano rukomeye ndetse byagoranye cyane, igisirikare cya leta ya Kongo cyifashishaga indege zo mu bwoko bwa Sukhoi 25 zikifashisha kandi amadrone yo mu bwoko bwa kamikazi, amadrone yo mu bwoko bwa CH4 ndetse n'indege zikomeye cyane z'intambara za Apache Rukobutazi. Ubu tuvugana ngo biri hehe? Ibyinshi byamaze guhanurwa, ibindi birangizwa cyane ku buryo bukomeye cyane, kugeza
ubwo Tshisekedi yatangiye kwifashisha indege z'u Burundi mu gihe nazo zarashwe, u Burundi bugafata umwanzuro w'uko butakongera gufata indege yabwo iri mu birango byayo kugira ngo yoherezwe hano ku butaka bwa Kongo, kuko bo batanafite nyinshi cyane nk'igisirikare cya leta ya Kongo. Ubu tuvugana amakuru aremeza neza ko Tshisekedi yamaze gutanga oda y'izindi ndege zigera kuri 3 mu gihugu cy'Ubushinwa, ariko bamuhaye amezi agera kuri 7. Benshi bakavuga neza ko izi n'ubundi ntacyo zizamumarira kuko zizajya kuhagira ibice byinshi cyane yaramaze kubyurukanwamo. Ibisa nkaho rero ari esheke ikomeye cyane ku gisirikare cya leta ya Kongo mu gihe kidafite ibi bikoresho bikoreshwa mu bijyanye n'ikirere. Ubu rero 23 ku bijyanye no kurwanira ku butaka irisanzurira, iradivansinga, irakubita, itababarira, iratsintsura umuhisi n'umugenzi ugerageje kuyitambika. Twirwaneho ingabo z'abanyamurenge nazo zirakomeza guhagarara mu birindiro neza, zirakomeza gusheringana n'abarundi mu bice bitandukanye, bikaza kurangira maze Twirwaneho nayo yaramaze kugaragaza neza ko ifite ubushobozi ubwo aribwo bwose bwo guhangana kuri uru rugamba. Ibintu birakomeye cyane hano muri Kivu y'Amajyepfo. 23 yamaze kugaragaza neza ko uyu mujyi yamaze kuwupangira nta kabuza. Yes, ni inkuru igezweho iri kuvugwa muri politike, umutekano ndetse na diplomasi. Aka kanya rero ni inkuru yihutirwa cyane yemeza neza ko abaturage b'abakongomani babarizwa ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Tshisekedi ashobora kuza kubasemera, akaza gutuma Donald J. Trump utetse igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aza kubafatira imyanzuro ikomeye, imyanzuro ishobora no kuza gutuma bamwe muri bo bisanga bamaze kugenda bataha. Ibi bigenze bite? Ndabigusobanurira, turabifite muri izi nkuru, ndetse ndakubwira uko Tshisekedi amagambo yakomeje kuvuga akomeje gutuma bifatwa nkaho abaturage b'abakongomani bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abenshi bahari mu buryo bumeze nkaho ari ukwigaragambya, ndetse abenshi asa naho ari kubashyirishamo cyane. Nyamara uyu mugabo yirengagije ko bamwe muri bo nibura 90% bose baba bashyigikiye icyama cya 23. Nyamara aba basirikare b'igisirikare cya Kongo nabo bamaze kugaragaza neza ko perezida w'igihugu cyabo yamaze kugenda arengera. N'amagambo yatangajwe na Tshisekedi bivugwa neza ko yaje gutuma Donald Trump yibaza ku baturage baherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'abakongomani bashobora koherezwa, ndetse bitewe n'ibibazo bikomeye cyane by'umutekano biri kuri ubutaka bwa Kongo. Tshisekedi akomeje gukora amakosa, ibi ndabyinjiramo nkubwire, ariko kandi sinabura kukubwira ibijyanye n'ibiri kuvugwa. Ibice bya Rubaya nabyo bikomeje guteza ikibazo gikomeye cyane, ibice birimo amabuye y'agaciro menshi cyane yiganjemo ya koruta, akaba hamwe mu hagucukurwa menshi cyane ku isi. Bisa naho Amerika yakomeje kugenda agerageza gusinyana amasezerano na Tshisekedi, ibi byose bikagenda byitambikwa no guhindagurika, ndetse ahindura imyumvire Tshisekedi, ndetse ukumva rimwe ashaka gukorana n'Abashinwa banahari kugeza ubu, ndetse ubundi agashaka kuvuga ko azakorana n'Abafaransa, ariko ibi byose bikaza kwicwa nuko ibi bice byose abavuga birimo amabuye y'agaciro mu by'ukuri bikontororwa na AFC 23 ari iri gukorana n'amakompani akomeye cyane, amakampani akomeye cyane y'igihugu cy'Ubushinwa asanzwe acukura ndetse agatunganya ibijyanye n'amabuye y'agaciro. Ubu tuvugana rero Tshisekedi asa naho adafite aho guhagarara, arakira ibyaje byose. Bisa nkaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo yakomeje kugenda imurerega kugeza ubwo ashatse kwitabaza Abafaransa, ibintu bitanashimishije Donald J. Trump utetse igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari nabyo biri gukomeza kugenda bikururana, bigasa naho Tshisekedi yamaze kwijundikwa n'amahanga, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndanakujyana muri Kivu y'Amajyepfo nkubwire neza ko agace ka Poezero kamaze kwigarurwa na 23 kongeye kugabwamo ibitero bikomeye cyane n'ingabo z'Abarundi na Wazalendo bagerageza kuhamburiza ingabo, nyamara ziza kubibamba zifatikanyije na Twirwaneho amadubizi ingabo z'abanyamurenge. Reka twinjire kuri iyi nkuru duhere ku makuru akomeye cyane ari kuvuga neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kuza kuba yafatira abaturage b'abakongomani bari kuri ubutaka ibihano, mu gihe Tshisekedi yaba akomeje kugenda agerageza kubashyira muri politiki, nyamara abaturage baramweretse ko batumva na politiki, nyamara benshi bashyigikiye 23. Nibyo koko, ni amakuru yemeza neza ko igisirikare cya 23